waguhaye? Nta mafaranga. Oya, abana ntibagiye ku ishuri? Bagiye ku ishuri, ndabizi ko. None se umbwira gute ko Wigize musigaye mwumva ko ari mwe muriho murekuranwe. Reka mwana wawe, reka nkwite nyoko. Ati nta kintu tuba dupfuye. Ako madagere, reka nkubwize ukuri, mada, urumva? Reka nkubwize ukuri, urabona ukuntu uba unteje umwana, ugatuma n'abantu bahurura. Chéri, yewe chéri, ese abantu bano ubu bararera? Ese ureme inkweto ra? Ako nzi kuremo, ndabona aba bana korobye, nere kumwanduriza rwose. Ko mfite umunaniro rwose, ubu yaba hari abamfashije rwose kuzikuramo. Ariko niko madame, gusa uyu muntu yagera, yewe, ariko mbega umunaniro! Nta kundi, ariko si ubu ngubu izi saha bagiye, ingendo z'abagore nazo ni izijya zishira rwose. Iki gikapu nacyo kiba kindambiye, ayishyira. Ariko ndumva nanananiwe, reka mbe nirambitseho gato kabisa n'iki kigofero, reka mbe nyisize hariya, ndinaniwe. Ariko se ntibibaze, yewe chéri, biteze ase? Umeze uteze? Meze neza. Nase ko wari wagiye? Igihe navugiye koko ntabwo wari uri kunyumva. Nari muze nyine, urabizi turimo tw'abagore nyine baba bari mu Ubu kazi. Naturutse hariya mpamagara, ubu ntabwo wanyumvaga koko. Nose usubize ko turimo tw'abagore nyine tuba turimo. Oya rwose, ibi nabyo rwose ntibyumvikana. Nose wihute. Cyane iyo neza. None chéri, hari ikintu ngiye kimwe kiri kuntangaza. Ikihe? Hari undi muntu tubana hano? Nta wundi. None se umbwira gute ko amafaranga nsize hano Amafaranga? agiye? Yesu, nta mafaranga nigeze Oya. mbona. Oya, tujye tuvugisha ukuri. Nta mafaranga nabonye. Oya. Turaranyereye kuba amafaranga uri umugabo wawe. None se hari imbeba se yatwaye? Nta mafaranga. Oya, abana ntibagiye ku ishuri? Bagiye ku ishuri, ndabizi ko nta None se mafaranga. umbwira gute ko amafaranga abuze? Nta mafaranga. Oya, ibyo Ndakubwiye ngo oya, nta ngiye kari mafaranga mu nda, nabonye. ngiye kari mu nda, ibyo ntabwo wabimbwira. Nakubwiye ngo nta mafaranga nabonye. Oya, ngiye mba mvuye kuhakorera, ndavuze ngo shyira aha. Nta mafaranga Oya, nabonye. Ndakubwiye ngo shyira aha. Nakubwiye ngo Shyira nta aha. mafaranga nabonye. Urampa amafaranga yanjye cyangwa ntabwo Ndaguha uyampa? amafaranga atatwaye. Urayampa cyangwa ntabwo? Nyine ndaguha amafaranga Kandi atatwaye. turarwana wa mugore we. Njyewe nakubwiye ko nta mafaranga nabonye. Oya, Ariko yewe. si ubundi Kudakubita abagabo b'iki umugore gihe ni ugukosa. bigize musigaye mwumva ko ari mwe muriho murekuranwe. Reka mwana wawe, reka nkwite nyoko, yarananiye. Kuranywe, Yigize abagabo rwose b'iki gihe yigize ikintu mwumva ntazi ko kandi kimeze, mbanze ndakuranywe, gukubita. Kudakubita abagore ni ndakuranywe. ugukosa, kudakubita abagore ni ugukosa. Ndakuranywe. Ariko se ako si bo bana bose, jyewe kudakubita abagore, ariko se ako se koko jyewe ndakugera kwica, jyewe urampa amafaranga yanjye, urampa Ntabwo w'iki gihe. Ariko se Mwana wawe. ibi mwana, ubaye iki mwana? Ubaye iki? Eh? Ubaye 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 iki koko mwana we? Twe tubigenze. Mwana, mwese ubona mbigenza koko ko nta n'amafaranga mfite Shakisha ukuntu koko? ubigenza, ujya Ubu ndabigenza amafaranga gute y'umunsi. koko ko nta n'amafaranga mfite mwana? Poli, ihanganisha mwana, ihangane rwose pe. Eh? Chéri. Ubundi mama, papa, ubundi muba mupfu. Ah, se wa mwana, ubundi birakureba? Ati nta kintu tuba dupfuye. Ako madagere, reka nkubwize ukuri, mada, urumva? Reka nkubwize ukuri, urabona ukuntu uba unteje umwana, ugatuma n'abantu bahurura. Ahubwo wowe wari uneje. Oya, reka nkubwize ukuri, Ntabwo mada. tuzongera, Oya, mwana. Mana yanjye.